ibitekerezo byiza iteka, bishakisha amahirwe muri buri kimwe cyose bikora, ariko ibitekerezo bibi bishakisha amakosa muri buri kimwe cyose. Ntuzigere kira kwiga, kuko ubuzima bwabwo ntabwo nabwo burahagarika kwigisha. Ibyo ni byo duharamo, ni bwo buzima bwa buri munsi tugendera tutajya duhagarika. Hari amategeko atandatu mu buzima tugenderaho. Uzizere mbere yo gusenga, uzajya utega amatwi wumve mbere yo kuvuga, mbere yo kugira amafaranga utakaza ugira ayo ubanza kwinjiza. Tekereza mbere yo kugira ibyo wandika, mbere yo kugira ikintu uva mu banza ugerageza ubanza urebe icyo kintu ukuntu kimeze, kuko na mbere yo gupfa ubanza kubaho. Ayo ni amategeko y'ubuzima tugenderaho ya buri munsi. Nituyahagarika tuyagenderamo, ntacyo twahindura kubera ko niko bimeze. Hari byinshi ubuzima butwigisha tugumamo buri munsi, ntabwo bihagarara. Hari ibitekerezo bya mbere byiza mu buzima, hari ukureba hahise ukahigiramo ukagira byinshi ubona, hari ukureba hazaza ukaba wabona ibyizero, hari ukureba hafi yawe ukaba wabona ukuri kose, hari no kwireba mu bwawe ukibona. Ibyo ni ibitekerezo byiza mu buzima usanga dufite. Hari kimwe mu bintu bimwe na bimwe tutajya tumenya muri ubuzima turimo, cyane cyane abantu badusengera cyangwa badusengana nabo. Umuntu akenshi wizi ntabwo ajya abasha kubangamira abandi bantu ndetse n'ibyo abandi bamutekerezaho, kuko igitekerezo cy'ubugoryi kimwe ni ukumenya ukuri ukabona ukuri ariko ugakomeza ukizera ibinyoma. Ejo hari amateka, ejo hazaza ni amayobera. Uyu munsi ni impano, yego ni impano, niyo mpamvu tukiyita impano. Akenshi ntuzigere ukomeza kuba wakomeza userera n'abantu, akenshi bakomeza kwizera mu binyoma byabo, aho nta kintu na kimwe wakuramo, nta naho byakugeza. Akenshi niba ufite urumuri rwawe, hari umuntu ukeneye cyangwa se hari umuntu ufite urumuri, yego iteka nawe ubwawe uzategereza urumuri rwawe ruzakumurikira. Uyu munsi birashoboka kuba umukene, ariko ntabwo ari ngombwa, ushobora kubona ibyitekerezo, yego nibyo. Ariko niba ufite umuryango, ufite buri kimwe cyose, kuko mu buzima ufite amahitamo abiri, ushoboye gukontorora ubwonko bwawe cyangwa se ukareka ubwonko bwawe bakakuyobora. Ntuzigere wizera buri kimwe cyose wumvishe, kuko iteka haba hari uruhande rumwe, ebyiri, eshatu, hari wowe, hari bo, hari no kuri kwa nyako. Akenshi abantu ba feke bahora bavuga ku bandi, ariko abantu ba nyabiteka bareba ibibareba. Ntuzigere ucira urubanza abantu bitewe n'ahahise habo, kuko abantu bariga, abantu bagahinduka, abantu bagakomeza. Uko ibintu bije vuba ntabwo bimara igihe kinini, ariko ibiramba ntabwo biza mu buryo bworoshye. Ni byiza kugenda wenyine kuruta kugenda mu kivunge cy'abantu benshi. Abanyantege nkeya akenshi bashaka guhora, abafite imbaraga bakababarira, abanyabwenge kurushaho turabyirengagiza. Agahinda ubwako n'uburibwe buragukomeza, ubwoba bukagutinyura, umutima iyo ubabaza, mu mutima ubabajwe uragukomeza. Bizakunisha nuramuka utabihagazemo kigabo,
ntuzigere wicuza kubera ko wabaye umuntu mwiza ku bantu babi. Merkoze cyane.